Ladies and gentlemen, put your hands together for Isakari. Mwiriwe neza, nitwa Nigena Isakari, iwacu ntabwo ari inaha, navukiye i Muhanga, nkurira i Musambira, ndi umuvantara. Buriya hari ikintu kijya kincanga kuba ababyeyi b'abamama batwite baragorana byatari. Umubyeyi w'umumama atwarira ibumba, kumva ngo azabyara umwana bemeye. Ababyeyi b'abamama baragorana. Nanjye mama wanjye yari yaratwariye inkuru za Joriji. Ariko ngo yumvaga ngo nzaba meya. Naramubajije, iyo utwarira kashe y'akarere bikagira inzira. Ba kambere karakoze, nta kundi. Iyo bishya ntari guhita mbishyira kuri Amuza wanyogoshe, waje kwicara aho ndeba neza. Amuza yansize ibintu mu mutwe, yanshyize voka mu mutwe, uri bunancumbikire nzitanye iwacu imbeba zandara mu mutwe. Wishyizeho na nuza yo kuncumbikira. Anyway, nanjye mfite chérie, nako nari mufite, twaratandukanye. Nari mfite umukobwa, nkora ikosa ryo kumubwira ngo afite mu kanwa heza. Twajya tubyuka mu gitondo tugiye gukora nk'akarete, namubaza ngo umunyure ngo aho ngaho munsi y'ameza. Ntuzakore ikosa ryo kurata umukobwa. Ikintu umuratiye nicyo akora cyane. Nari mfite chérie, akajya ahora ambwira ngo ndi mwiza, ngo ntago nkeneye make-up. Twajya nk'ahantu najya kwisiga, akambwira ngo we ntago ukeneye make-up, ngo twigendere. Najya gutaga kwafe nka kano, ngo wapi, ngo twigendere, ngo wowe umeze neza chérie. Rimwe nza kumubaza ngo ubundi kubera icyo udakunda ko nkoresha make-up? Arambwira ngo byaba ari ugusesagura, keretse umuntu afite amafaranga ahagije bakakubaga, bakabaga isura yose. Rumaga se yaje muri show. Rumaga ndamufana cyane, ariko yaradutengushye. Rumaga yambaye pare yari umusizi. Rumaga yari kwambara nk'umutemere w'inkangara. Ntabwo yagombaga kwambara pareye. Umuntu w'umusizi yambara pareye. Rumaga ngo anywera shoti mu ruhu. Ibintu by'ubusizi byaramubase cyane. Mujya mubona ukuntu turi mu isi y'iterambere se? Turi mu isi y'iterambere, ibintu byose birimo birihuta, n'abantu bahangika barimo barihuta. Nyabugogo batuzonze, urimo uragura yo gutera ugasanga ivuga uburimi, wagurayo Bibiliya wayirambura ugasangamo inkuru za Joriji. Ikintu cyantunguye ni ukuntu n'abapfumu bateye imbere. Ejo bundi nagiye kuraguza nzi ko bari buntume ngo intama y'ibara rimwe, numva arambwiye ngo yenzanire iPhone ijyamo simukadi ebyiri, ngo muzanire amasugi 9 mu migina. Na buri kantu ntabwo arimo araseka. Ideni ry'inzu ntabwo ari ngewe warishyiraho rwose musaza. Umutipe utereta ataye iwabo niwe muntu ugorwa wa mbere ubaho kuri iyi si. Umukobwa aramubwira, umukobwa nyine baba bari kuvugana, yamubwira ngo chérie, ngo bimeze bite, kugira ngo nyine ari kumwe na bwa petit frère bwe na nyina batamunyuzamo ijisho, ngo yo, ngo musaza, ngo ni good. Noneho agashya kabi iyo amuhaye bisou, iyo amuhaye bisou biba ari ibindi bindi. Umukobwa amuha akabisou kari sexy, ngo mwa. Umuhungu we agiye kuvuga arabanza akisetsa, ngo haha, ngo mwa, urakoze cyane.